Rero guys, mumeze mute? Turabasuhuje mwese, Imana ibahe umugisha aho muri. Murabibona ko noneho twese twuzuye kubera Imana. Turashimira Imana ko umwana wacu turi kumwe ari muzima, atakiri mu bitaro. Imana ishimwe. Ubu rero uyu ni Fisi, uyu ni Karine, uyu ni Tiago. Abantu mutatuzi bwa mbere, turabasuhuje, mukande subscribe. Rero muze tubane. Nubwo bagiye kunsiga mu rugo, bagiye kogoshesha umwana ku nshuro ya mbere. Urabona ukuntu biba byifashe, noneho umwana ajyanye na se, nyina ntahari. Ajyanye mu mujyi kuri moto, ariko ntabwo bibyemera. Yego rwose, yigarurira akamodoka, ubu sinzi niba ari bubyemere, ariko ubu ni ukugerageza. Hanyuma abantu baraza kubona ahantu dutuye, bari buhamenye, batwandike muri comment. Abantu bahamenya batubwiye. Tugiye kurya ku kintu bita akavumbi, ubu tugiye ni aha mu kanya. Muraho neza, Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane murabizi, kuri Fisi na Karine. Tubahaye ikaze abantu mwese mutari mutuzi n'abari batuzi mwongeye kugaruka, Imana ibahe umugisha. Aha rero Tiago murabibona yari amaze kwiyuhagira, ku nshuro ya mbere tubanye agiye kwiyogoshesha tutanari kumwe, ajyanye na papa we. Yari yashyushye murabibona ari kwiryagagura, ariko nyine murabibona akantu kabana ni danger. Umupira w'inyuma nari nazi kumwambika usa umweru, murabona ukuntu uri kuba wabaye aha ngaha. Yego, ntabwo biba byoroshye, cyane cyane abana b'abahungu barakubagana cyane, ntabwo biba byoroshye. Muze tubane mpaka videwo irangiye. Hano bidatinze bahise bagenda. Yego ra, Tiya, warize ubundi. Bagiye rwose batikora. Yego ra. Umupira w'imbeho ntaki. Yego mami, mami. Aho ngaho ari gusezera mama duturanye bakundana. Ego. Murampamagara icyo nzi cyo. Bagiye, umumotari yari yaje hano. Tiya, bategereje munjyane sha. Ariko nyine ngiye numvaga ko bitari bushoboke, mva ku nshuro ya mbere umwana agiye kwiyogoshesha ntabwo byari Tiago, byoroshye, Tiago, numvaga pe aragiye. aho cyangwa bakampamagara ngo yamunaniye, urumva njye nari nsigaye mu rugo. Bamwita Bo bagiye Constante. bonyine, ikindi anatinya moto, ntabwo nari nzi ko ari bwemere kuyijyaho, ariko byarangiye ayijyaho. Aha ni ahantu dutuye hano muri Kigali, abantu batuye i Kigali mutubwire, aho ngaho bahazi, ivumbi riratwishe. Yego, hanyuma ararira cyane, ararira, ariko ikintu gisekeje yoo, ngo bamaze kuva aho ngaho ahita aceceka. Aho bari bageze mu mujyi, bagiye kumwogoshesha ahantu bogosha neza cyane, muzajye muri La Preference mu mujyi. Mbo barakomeje aho ngaho, urumva bari kugenda amwereka mu mujyi, gutembera. Aho bari bageze muri salon, ahita agira ngo ni iwabo, arabamenyera. Aho bahita bari kumwogosha, umva ntibyari byoroshye, ngo bari bari kumurangaza. Kogosha umwana ku nshuro ya mbere yumva iki n'ubwoba, ariko namwe muzabigerageze. Nanjye nari narabitinye nzi ko bitazakunda, ariko nyine hari igihe ubona umusatsi w'umwana uteye umujinya, muzabigerageze. Aho yari asohotse ari gutembera wagira ngo yageze iwabo, ni muri La Preference salon, muzajyeyo muri kuhabona. Mva aho hose yari ari gutembera rwose wagira ngo yageze iwabo. Aho ngaho yari asohotse aragenda atembera, ngo abantu bamukunze, nawe yabakunze, akunda abantu cyane. Bahise bamujyana muri Simba kumushakira icyo kunywa, ahita yizanira yawurute rwose, arayikunda cyane. Abana benshi bakunda yogurt kandi ni nziza. Bari bari gushaka n'utuntu two gutahana n'umugati n'utundi tuntu, bamutembereza. Namwe muzajyane abana banyu ni sawa. Aho bari bagikomeje gutembera, murumva ni inshuro ya mbere yaranahageze, ariko nyine ntabwo yatinye, yari yamenyereye nyine, yishimye. Buriya gutembereza umwana ni byiza nyine, agatravelinga akava no mu rugo. Urabona Kigali akenshi abana baba bahora mu nzu, biba byiza rero iyo umujyanye. Aho bari bari muri Simba, ari kunywa kuri ya yogurt yari yajyanye na papa we gusa. Umva ibintu byaransurprisinze, numvaga nyine bari bumuhamagare ko yamunaniye, nyine yajyanye na papa we gusa, ariko nyine byarakunze pe, byarakunze nyine. Yageze ahantu bwa mbere. Arishima, aho bwari bwije batashye yananiwe, yiriwe azenguruka, yirukanka, mbese ntabwo byari byoroshye. Ariko tunasabiye abantu batarabona urubyaro, ni ukuri Imana ibibuke ibahe urubyaro, kubyara ni byiza, abana ni umugisha, baranezeza pe, baranezeza kubagira ni umugisha, kubona umuntu uguturukaho, mbese ni umugisha udasanzwe, ni umugisha wa mbere kuri iyi si abantu bagira. Amafaranga wayagira akagenda n'ibiki n'ibiki, ariko ntakize nko kugira umwana, uwo ni nanjye turahura. Zijya zitwubaka tukamera neza namwe.